ndabasuje mwese mwahisemo kurikiraga gahunda za BTN TV muri amasaha uyu mwakiye kubageza amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira urwego rwa IRMCT rwatangaje ko umushinjacyaha Serge Bramat azatangira uruzinduko rw'akazi hano mu gihugu cy'u Rwanda naho abaturage bakoresha ikiraro cya Busoro cyo mu murenge wa Karago mu karere ka Nyabihu baravuga ko babangamiwe no kuba iki kiraro cyarangiritse hanze y'u Rwanda turaza kubabwira ko mu gihugu cya Sudan igisirikare cyatangaje ko indege ya gisivili yahitanye abantu 9 harimo abasirikare bane nyuma yuko ikoze impanuka biturutse ku kibazo cya tekinike Ikaze muri amakuru ku buryo burambuye na makuru kandi yagiye guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda muri kumwe nange Liliane iradukunda makuru yacu rika tuyohere kuri iyi nkuru ivuga ko urwego rwa IRMCT rwatangaje ko umushinjacyaha Serge Bramat atangira uruzinduko rw'akazi hano mu gihugu cy'u Rwanda aho kugeza kuri ubu ngubu uruzinduko rwe ruratangira kuri uyu munsi akaza rusoza ku itariki 28 Nyakanga uyu mugenzi harimo gusura urwibutso rwa Jenoside rwa Nyange hashyinguye imibiri y'abatutsi bishwe muri Jenoside mu mwaka w'igihumbi 1994 ari naho bikekwa ko Fulgence Kayishema uheruka gufatirwa muri Afurika y'Epfo ku itariki 24 Gicurasi muri uyu mwaka yakoreye ibyaha uyu Serge Bramat azaganira n'abarokotse Jenoside yakorewe abatutsi anaganire n'abayobozi bo muri aka gace nyuma i Kigali Serge Bramat azagirana ibiganiro no hagarariye umuryango wa Ibuka urwego rwa IRMCT ruvuga ko Serge Bramat azaha makuru abarokotse Jenoside yakorewe abatutsi ku bijyanye n'ifatwa rya Kayishema n'ibizakurikiraho ku rubanza rwe azana ababwira ibijyanye n'urubanza rw'umunyemari Kabuga Felicien narwo rukomeje kuburanishwa mu Buholandi Serge Bramat azahura n'abayobozi batandukanye barimo Minisitiri w'Ubutabera Dr Emmanuel Ugirashebu ja ministre umwe bw'abanyarwanda n'uburere mboneragihugu Dr Jean Damascene Bizimana umushinjacyaha mukuru Aimable Havugiyaremye n'umuyobozi mukuru wa polisi IGP Felix Namuhoranya mu byo bazaganira harimo imikoranire isanzwe iri hagati y'urwego akorera ndetse na guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda kuri uyu munsi rero niho uyu muyobozi ari butangire uruzinduko rwe hano mu gihugu cy'u Rwanda n'uruzinduko ruzarangira aha ku itariki 28 z'uku kwezi ni ukuvuga ko ruzasozwa ku munsi kuwa gatanu Nao mu karere ka Nyarugenge murenge wa Mageragere umugabo wataye umugore we n'abana batatu kugeza kuri ubu ngo akishakira undi umuryango ukomeje gutabaza uvuga ko akomeje kuza kubahohotera ndetse agakubita uwo umugore yataye ibyo basaba inzego zitandukanye gukurikirana iki kibazo ndetse bakabaha umutekano uhagije iradukunda Jeremy Uyu muturage yitwa Musabyimana Ernestine atuye mu murenge wa Mageragere avuga ko yaje gutabwa n'umugabo witwa Nshimimana Jean Bosco akamutana abana akajya kwishakira undi mugore gusa kuri ubu ngubu uyu mudamu avuga ko uyu mugabo ahora amubwira ko azamwica kugeza ubwo agarutse muri uru rugo agasahuramo televiziyo ndetse n'amafaranga uyu mubyeyi yari abikiye itsinda agera ku 180 uyu mubyeyi akavuga ko icyo ari ikibazo gikomeje kumukomerera cyane umugabo wanjye twarasezeranye byemewe n'amategeko yaje guturugo aturugo 2008 twashakanye 2008 none waturugo 2014 aragenda ahita ashaka inshoreke iyo nshoreke ahita yishakira mu mutungo twari tumaze kugeraho mu mitungo twari tumaze kugeraho hari harimo moto yajyanye tumaze kuyigura aragenda n'izo nzu ebyiri twari tumaze kubaka na zahita zishakiramo inshoreke yantanya abana batatu none ahita agenda ahita ashakiramo inshoreke muri izo nzu nituza nkomeje kurera abana ariko igihe kiragera nza kuvuga nireka njye kumurega dore yuko wenda aricyo yamfasha kurera abana ngaze agaruke mu rugo yamaze kumva yuko njyewe nagiye kurega ahita aza mu rugo aje kunyica nk'uko yari yarabivuze nyimara kubona ko aje kunyica nibwo nahise nanjye niruka nkamva mu rugo ndahunga kuko ntabwo watinyuka guhagarara imbere y'umuntu yaravuze ko azakwica abonye ko ngiye nibwo abana
barahamagaye bati tuzanira urufunguzo ndababwira nti nagiye ku rusengero abana barambwira ngo rekabaze kurebayo ndababwira nti niho nahungiye muze kundebayo ubwo abana bahise baza batwara urufunguzo ngo bakingure bafate ibyo guteka bamaze gukingura nibwo yahise afata ibyo bintu arabisohora yaragiye tansahura amafaranga nari mbikitsinda 1984 ugahita ntwara na televiziyo yari hari iyo televiziyo nyine yari yahistwaye twahise tuyigura nuko ahita yitwara akomeza yifuza ko ngo yahabwe ubutabera dore ko inzego zose yagerageje kuzegera azimenyesha iby'amakimbirane afitanye n'uyu mugabo we gusa nibagira icyo bamufasha ngo dore ko ikibazo nyamukuru ari uko uyu mugabo yataye uyu mugore akajya gushakira mu mitungo afatanyije n'uyu mugore agashakiramo indi nshoreke ari cyo giteza ibi bibazo byose Njye nasabye yuko basohora iyo nshoreke mu mutungo byibura aho umutungo mfatanyije n'umugabo noneho njye wenda tukaburana n'umugabo twazamara kugabana wenda ubuyobozi bumfashije njye akaba ari bwo wenda uwo mutungo bazawusubiramo bawutsindiye kari uwabo ariko noneho bakaba barambwiye ko inshoreke bayifunguye ikaba yarasubiye muri uwo mutungo Bamwe mu babyeyi bakurikiranye iby'aya makimbirane y'uyu muryango bavuga ko hatagize igikorwa ngo hagati y'uyu muryango ngo umugore yazica umugabo cyangwa se umugabo akaba yakwica umugore ariho bahera basaba ko uyu mugabo n'uyu mugore batandukanywa ngo kugira ngo bakumire ibibazo byazavuka nyuma y'aya makimbirane bakomeje kugirana babigenza ari ukubatandukanya mbese umwe akamenya uruhare rw'undi akamenya naho abana bahereye kuduhorana ubwoba yaje tuba tuvuga tuti none aramwica kandi byanabaho ubona abantu benshi bapfa kubera amakimbirane aho kugira ngo bazicane noneho buri muntu ba leta ivuga ati ibingibi nibyo dushingiyeho ibi bizarera abana nawe mugaba afata ibingibi hanyuma buri muntu agira icyo yigenga muri we bageneye abana kuko abana nkuba afite abana uyu mwana ari gukora ikizamini nkeje ageza cyagatsinda subungubu gusa umugore abona ubushobozi burihirira aba bana akabona n'ubusigara butunga abandi nawe akimenya ubwo rero njye w'icyo nifuzaga yarenganurwa leta ikagira ike bigenza ikabagabanya kuko impfu ziri kubaho turi kumva byinshi ni ibintu by'amakimbirane by'abagore n'abagabo bishingiye ku mutungo Ku ruhande rwa Hategekimana Silas ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mageragere yatangarije BTN TV ko iby'iki kibazo atarabizi gusa agiye kuba yagikurikirana kikaba cyahabwa umurongo mu rwego rwo gukumira aya makimbirane nimba mwabanaga n'umuntu mushyize hamwe mwarashakanye imitungo kugira ngo mwese ubashe guteza imbere umuryango ngo agashaka kwitangira kwicisha ku ruhande Niyo mpamvu itegeko rihana umuntu nk'uwo urumva nta n'icyo gifasha abana kandi abana ari ababyeyi babiri bafite inshingano zo kumenya uburere bw'abana hari batunga amashuri n'imyambaro byinshi ntabwo n'ubuyobozi tuzamufasha kandi n'umurenge wa Kigabo niba ngombwa ashyikirizwa ubutabera hano kuko ubwabyo icyo ni icyaha yagombye kuba hari Aba baturage batuye mu kagari ka Runzenze bavuga ko aya makimbirane amaze igihe ngo dore ko uyu mugabo ahoza umugore we ku nkeke ndetse rimwe na rimwe akamutera mu masaha y'ijoro bikaba ngombwa ko uyu mubyeyi ava mu nzu akirukanka ahunga uyu mugabo ariho bahera basaba ko ngo yarenganurwa bakaba batandukanywa umwe agafata imitungo ye n'undi agafatiya kugira ngo bazicanire mu nzu Ngendi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali indege ya gisiri ya gisivili yahitanye abantu bagera ku 9 harimo abasirikare bagera kuri 4 nyuma yuko ikoze impanuka biturutse ku kibazo cya technique itangazo ryasohowe n'igisirikare cya Sudan rivuga ko indege ya gisivili mu bwoko bwa Antonov yakuriye impanuka hitwa Iport Sudan Airport ngo bitewe n'ikibazo cya technique gahitana abantu bagera ku 9 harimo abasirikare bagera kuri 4 umwana umwe hakaba yarokotse iyo mpanuka yabaye ku munsi w'ejo ku cyumweru ni impanuka y'indege yabaye mu gihe Sudan imaze iminsi 100 mu ntambara yatangiye ku itariki ya 15 mata uyu mwaka hagati y'igisirikare cya leta ya Sudan n'umutwe wa Rapid Support Forces Port Sudan aho
iyi mpanuka yabereye ni muri leta ya Leedsi mu burasirazuba bw'icyo gihugu ukaba ari umwe mu miji yakomeje kugenzurwa n'igisirikare cy'igihugu kuva iyo ntambara yatangira ikibuga cy'indege cyaho aho ngaho Port Sudan muri cyo cyonyine gikora neza muri icyo gihugu kiri mu ntambara ku buryo ngo gikenerwa cyane n'abahanyuza imfashanyo zigenewe abaturage Naho mu gihugu cya Ghana Perezida wa Ghana Nana Akufo-Addo yemeye ubwegure bwa Minisitiri ushinzwe amazi isuku n'isukura Cecilia Abena Dapa nyuma yaho bitangajwe ko yibye amafaranga akayahisha mu rugo ruri mu murwa mukuru w'iki gihugu Cecilia Abena Dapa ku wa gatanu w'icyumweru gishize nibwo yatangaje ko yeguye nyuma yaho babiri mu bahoze hari abakozi be bo mu rugo bagaragaye ye mu rukiko bashinjwa kwiba amafaranga arenga miliyoni y'amadolari n'undi mutungo bya ministeri ndetse bya ministeri ndetse n'umugabo we hagati y'ukwezi kwa nyakanga n'ukwakira mu mwaka wa 2022 benshi mu baturage baguye mu kantu nyuma yo kumva ministeri abika amafaranga menshi mu rugo rwe bagakeka ko hari yaragamije kuyanyereza abagize inteko ishinga amategeko muri Ghana bo ba se basaba ko iperereza ritangira bakagenzura iby'uwo mutungo ahandi uburenganzira bwa muntu muri Ghana bashinja ubutegetsi buriho kumugwa gitumo ngo ndetse ubutegetsi burimo buriho bukaba bwaramunzwe na ruswa ndetse kugeza kuri ubu kaba ubutegetsi bwibasiwe n'ibibazo byinshi naho abantu bagera ku 10 baguye mu mpanuka y'igisenge cy'inzu y'imikino y'ishuri cyabagwiriye mu majyaruguru y'iburasirazuba bwo mugi wa Qiahar itangazamakuru rya leta mu Bushinwa ryatangaje ko iyo mpanuka yabaye ku munsi w'ejo ku mugoroba abantu 19 nibo bari bari muri iyi nyubako ubwo impanuka yabaga bane babashije gusohoka ariko 15 bagwirwa n'icyo gisenge nk'uko abakoze abakozi ubutabazi babitangaje ntabwo higeze hatangazwa imyaka bagizwe ingaruka n'iyi mpanuka habari bafite iperereza ry'ibanze rigaragaza ko kugwa ku gisenge ushobora kuba kwatewe no kuba abubatse bataratondetse ibikoresho neza uko bikwiriye bigaragazwa ko habayeho kuremererwa cyane nyuma yo guhura n'amazi y'imvura bigatuma igisenge gihanuka amakuru avuga ko bari bafite inshingano zo kubaka igisenge bari gukurikiranwa kugeza kuri ubu ndetse ngo batangiye kubazwa na polisi ariko inzego zatangaje ko hakiri gukorwa iperereza ricukumbuye mu kwezi gushize haherukaga kubaho iturika muri restora mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'Ubushinwa aho abantu n'umwe bapfuye ndetse hahita hatangizwa n'ubukangurambaga ku rwego rw'igihugu bugamije kugira ahantu hakorerwa hatekanye perezida w'igihugu cy'Ubushinwa Xi Jinping yamagariye ibice byose by'igihugu kugenzura no guhindura imbogamizi izo arizo zose zishobora guteza ibyago uku guturikana ko kwari gukurikiye abantu 53 bagwiriwe n'ikirombe muri Gashyantare uyu mwaka muri Mongolia mugiye muri mata inkongi y'umuriro yahitanye abaturage bagera kuri 29 muri Beijing Makuru ya cyereka cyakomereze ku byaranze itariki mu mateka uyu munsi ni ku itariki 24 nyakanga no munsi wa 2023 mu minsi igize uyu mwaka uri 2023 akaba hasigaye iminsi 139 ngo ugere ku musozo mu byaranze itariki mu mateka harimo umwaka w'1977 ku itariki 24 nyakanga hasojwe intambara y'iminsi 4 yabaye hagati ya Libya ndetse na Misiri mu mwaka wa 2002 ku itariki ya 24 nyakanga intumwa ya rubanda ituruka mu ishyaka ry'abademokrate yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa James Traficker yasezerewe mu nteko ishinga amategeko byemejwe bikabyaremejwe mu majwi 420 kuri rimwe iri murenganura cyangwa se ryamurengeraga
Makuru yacu reka tuyasubirize mu ntara y'Amajyaruguru aho abaturage bakoresha ikiraro cya Busoro cyo mu murenge wa Karago mu karere ka Nyabihu bavuga ko babangamiwe no kuba ikiraro cyarangiritse bitewe n'uko ngo cyashaje kikaba gikunze kugwamo abantu. Ubuyobozi bukaba busabwa kuba iki kiraro bagikora kugira ngo abaturage babashe kugikoresha nk'uko byahoze mbere. Gaston Nirembere. Aba baturage baravuga ko iki kiraro kibafatiye runini ku bijyanye no kubafasha kubona uko bageza umusaruro wabo ku masoko, ariko ngo kuri ubu kibateje impungenge ndetse n'imbogamizi zikomeye kubera imiterere yacyo no kuba kigenda gisaza bigatuma ibinyabiziga ndetse n'abantu badahwema kukigwamo. Tuguri dufite imbogamizi zikomeye kuzo cyiki kiraro, imodoka umushoferi rwata guhambuka amazi ayahagarara bakamuyobora ejo bundi kusaba tu imodoka bishike yaguyemo ijanye bishike ku gatongo aho kugira ngo tubone imodoka iza kudupakira umusaruro w'ibirayi kuri hambwa ikiraro bagi kibazo umumotari nta bacisha umugenzi ni ukuva hagasunika mbega nta muntu wahura n'undi nta moto yahanyura hari kunyura umugenzi nta mugenzi wahanyura hari gucigare kuko aturuye gatoya yagirute yagwamo ikiraro kiduteye impungenge n'ejo bundi imodoka yaguyemo yari ijanye ibisheke ukubona ko ikiraro cyatsitse kubera ikibazo cy'ibiti ubu kibaye cyubatse neza nk'uko abandi bubakaga ibindi biraro ubu nta kibazo tuba dufite rero ubu ngubu cyari dutse hano hageze ibirayi no kuborera hano abaturage bagahomba rero dufite ikibazo cy'iki kiraro hano ikiraro kiratubangamiye cyane kubera ko imodoka zihora zigwamo ngenduranya nacyo neza ubwo umusaruro twasaruye abaturage ukananirwa kugera aho uri buje kugihe kuko iyo ibirayi bikamara nk'iminsi itatu batabipakiye birushaho kubora ugasanga umuturage arahombye bigatuma icyo kiraro kikomeza kutubangamira k'iyo umwana muto yagiye kwambuka ikiraro agiye nko kuvoma amazi yo kunywa bisaba kuba uri hafi n'umubyeyi we kugira ngo atagwamo ugasanga kiratubangamiye cyane kiraro urabona ndetse no kuba cyaba kidufasha gutembeza umusaruro ariko nanone ni n'iteme riduhuza neza na Gishwati kandi Gishwati naho havayo amata hakavayo n'imbaho n'ibindi bikorwa ubwo rero kuba gihagaze urumva ko hari ibintu byinshi bihagaze kandi ibyo bibe binatanga n'akazi n'ubundi mu Banyarwanda muri rusange bameze y'ikiraro irahari imodoka nk'ubu iyo zije gupakira ibirayi tizo cyambuka habiye bibaye ngombwa bakarani bagaherezanya bamwe bikora ku mutwe bajyana hakujya y'ikiraro imodoka zigasubira zidapakiye igiciro cy'ibirayi kikagwa kubera ibiraro bari kuvuga bati ikiraro ntago turacyambuka ugasanga niba ikiraro wagombye kukigura nka 350 kiguze 330 bitera imbogamizi y'ikiraro iya musibo wejo hagwe mu Daihatsu bayipakura hara hejuru ubu kuzayibwira ngo izagaruka akazi igarura umuzigo na ntiyakunda kuko hagira impanuka kubera uburyo iki kiraro gifatiye runini n'aba baturage barasaba ko cyakubakwa mu buryo burambye kugira ngo gikomeze kubafasha kubona uko bageza umusaruro wabo ku masoko ndetse byoroshye n'ingendo ku baturage bakoresha ibinyabiziga bakanyura kuri iki kiraro turugusaba bivuga izi ko bacubaga mu buryo burambye bakicubakisha beto kuko ibiti bisazaga vuba dushaka igiti kikamara icumweru kimwe ikintu turugusaba ubuyobozi ni ukugira ngo mutuvuganire mwewe muba muragera mu nzego zo hejuru mugomba kutuvuganira iki kiraro cyacu bakacyubaka ubu baradutarutse baje kubaka ikiraro kuri nyiragikokora kandi bahise hano iki kiraro cyacu bari kukireba nsaba ngo mudufashe mudukorere ubuvugizi badukorere ikiraro kugira ngo n'abantu bagiye ku ishuri bisaba kugira ngo muzindukane muhagarare ku kiraro mubambutse nabo baje baragera ku ishuri ku gihe babashe gutsinda kubakira ikiraro bwihuse kijyaniranye n'iterambere ku buryo nta mbogamizi cyatera erega nk'umuntu uzanye imodoka yari guze miliyoni 12 ku kiraro cyagumye gukoreshwa na miliyoni 5 ugasanga yihombeyemo burya bari imbogamizi nabo bafite twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buteganya gukora kuri iki kiraro maze duhamagaye umuyobozi w'aka karere madame Mukandayisenga Antoinette ntiyitaba telefone tumwoherereza n'ubutumwa bugufi dusoza gutegura iyi nkuru atarabusubiza ubwo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buzaba bwagize icyo buvuga kuri iki kibazo iyi nkuru tukazayigarukaho mu makuru yacu ataha nk'uko abaturage bakoresha iki kiraro cya Busoro cyo mu murenge wa Karago w'akarere ka Nyabihu bakomeza babivuga ngo imyaka igera ku 10 irashize bahanganye n'ingaruka baterwa n'iki kiraro dore ko ngo iyo babuze uko babigenza birwanaho maze bagashaka ibiti bakarambikaho ariko ngo nabyo ntibimare kabiri aha akaba ariho bahera basaba ko iki kiraro cyakubakwa mu buryo burambye. Gaston Nirembere, BTN TV. Nakoze kuba natwe muri aya makuru naha dusurije mwari kumwe na Ngeri Liane Iradukunda andi makuru ni ku isaha 3 z'umugoroba mukomeze mugire ibihe byiza.